byaje bite byari ryari abakinnyi tuzi ko bagira challenge cyangwa se reka nyite imbogamizi yuko baba kuriya kuntu baba bagaragara cyane hazamo nicyo kintu cyo gukundwa cyane n'abakobwa cyane ugasanga bishobora no kukwicira kariyeri wowe wabimanaginze ute uza gufata umwanzuro wo gukunda byari ryari duciremo ko gastori k'urukundo kawe ya ku gastori k'urukundo kanje urumva nibyo nakubwiraga nyinjira muri APR koko nahuye n'umukobwa mwiza amwitagaro isi hanyuma tuzagura yigaga mu rugunga nanjye urumva nibwo nanyangiza secondaire turahura turakundana antwara umutima na roho byose arabijyana niwe wambira rukundo niwe wambira nari munze mu buzima ebanda vuga ati umuntu ebana bite n'ukuntu ameze niki niwe muntu ebana nakunze nanjye ubwanjye urukundo rwanjye ararutwara ariko nanunda cyarufite ruracyahari ariko rw'ingenzi yararutwara yatwaye icyo bita ntago yatwaye umutero hari igihe umuntu aguha ikigage ugasanga ariko guha bya bindi by'inyuma bita umutero ntago ni byose ni umutero byose ni byose aratwara n'ibivuzo byose abajyana yego urumva rero byari 2005 byari 2005 urumva nyine team manager kungiriye yo nama yose niki nuko abonaga ari ukuntu nangiye gutakaraho gatonya ariko byari 2005 arengaho uri umuntu w'umwo manager mukuru hari uburyo abona batakaye ariko umuntu atakara mu buryo bwinshi either hari ugutakara ujya mu mayoga hari ugutakara ujya muri abakobwa hari ugutakara wigira mu mafilimu ukaba bize wewe watakaye mu buryo kugira ngo akugarure hakiri kare njye ku buryo natakayemo urumva narakunze nkunze rimwe na rimwe wenda nkanye nsiba iyo myitozo wagiye kwirebera umwana cyane aho yaje kundeba ugasanga amasaha y'akazi arageze nkavuga se ko nakererewe nkabona ngiye gukererwa ubundi nkavuga ati nkatambireka ni muri ubwo buryo nari nangiye gusiba rimwe kabiri abona ko nangiye guta umurongo kubera iki kubera urukundo kuko nawe nakunze kunywa inzoga cyane inzoga zo nzinywa rimwe na rimwe iyo ndarangije akazi kari nzi ko ejo nta kazi mfite uyu munsi nimugoroba nshobora kugenda nkafata icupa ryanjye nkarinywa urumvaho ntabwo byari bingoye cyane ariko urukundo rwo rwari rwankuruye rusa nkaho rugiye kumvana mu mbega rugiye kunyima ibintu byose kuko ari nacyo kintu dukunda guhura nacyo mu buzima busanzwe buriya abakinnyi turakunda ariko turanakundwa cyane yagiye dukunda rero ugasanga dukunze abakobwa beza kandi nta bushobozi dufite bwo kubahaza mu marangamutima yabo ugasanga ni handi mu gihe ubushobozi utangiye kugabanuka ugatangiye kugutesha umutwe aragiye agiye gusanga abandi bafite ubushobozi ugasanga rero n'abandi bitwicira bakavuga yuko nyine ariko se wabakinnyi gusa no mu buzima busanzwe n'uwo ari wese byamubaho yaba umucuruzi yaba umugeni yaba n'undi ari wese byamubaho mu buzima busanzwe n'ibintu dukunda guhura nabyo kugira umugore mwiza udafite ubushobozi buriya biratuvuna cyane kugira ngo umukipinga agumaho agumaho ngaho ubona ashakwa n'abantu bose ubona kuba ugomba guhaza amarangamutima ye kuko turakundwa nibyo turakundwa turanakunda yego nako kantu kari kakwisobye twari tukiri kuvuga uburyo none waje gufata icyemezo cyo gushaka yego rero muri ukuntu naje gufata icyemezo cyo gushaka numva uwo mugore twaje gutandukana kubera yuko nta bushobozi nari mfite bwo kuba namutunga bari bafite baramutwara uroyisi baramutwara 2009 nibwo nongeye gufata icyemezo umva twabanye kuva 2005 kugera 2008 kuko twakundanye imyaka igeze muri 3 twakundanye imyaka igera muri 3 ubwo rero ntangira ubuzima bwo gushaka ndavuga ati rero kubera yuko uyu mupira wacu kubera ko namaze kubona ibimbayeho n'iki ndavuga ati uyu mupira wacu nta kuntu umuntu awubamo ari umusiribateri n'ibyo bishuko byose n'ibiki
nibwo nafashe icyemezo cyo kurongora nkuko njya mbibona iburayi umukinnyi mwiza yagezeyo cyangwa se ushaka kuba umukinnyi iburayi kujya bakurinde bakurinda ibyo bishuko byose n'iki arije bakobrisha kurongora urumva akobrisha gushaka umugore rero ni muri ubwo buryo nanjye nafashe icyemezo kugira ngo ndeko nakora kariere yanjye neza ndabwira reka nshake umugore kugira ngo mbe stable mu mutwe mbega simumye kujarajara mu bakobwa kuko numva nari maze kubabazwa mu rukundo rero ndavuga ati nakundi reka mfate icyemezo gutyo nuko nafashe icyemezo rero kugamahirwe mba umugore mwiza turabana turabyara Good Ndoli adushangije story y'urukundo abantu benshi tuba dukeneye kumenya izi nkuru cyane cyane kuko tubabona mu kibuga barimo barwana n'amashoti ariko burya no hanze y'akazi hari ubundi buzima nk'ubwo natwe tubayemo babamo hanyuma kenshi watu twamaze kumenya ko wubatse ngubu mudama tuye hehe bimeze bite mubonana gute niba atari banga ngubu nibyo koko ndubatse kandi ndatuye inyano ikabuga uko niho nubatse murabizi ko umugore n'abana buriya nibo bakora umuryango no bakora famiye umugabo bari impande n'impande ashakisha ibyo kubatunga ikabuga ndaza kwa kurumva kabuga gukorera Kicukiro ari ni ibintu bivuna kandi inshingano perezida wanjye yajyamaye kandi nazo ngomba gukora nk'umuntu uri mu mupira rero ndavuga ati nzankora icyumwe turangiza gukina nubangu nankoze wenda kuva kwa mbere kugera kwa gatandatu kwa gatatu ndangije mace njya mu rugo nkareba famiye ku cyumweru nkirwana nabo kwa mbere nkagaruka mu kazi nuko ubuzima bwanjye bumeze wenda nizeye ko umunsi natangiye kariyeri y'ubutoza n'iki wenda rigenza mandi hafi ya famiye ku buryo nazaza nkorana nataha kuko kuba umukinnyi ni ikintu kitoroshye kuko uri ahantu umuntu yagukeneye aho ugomba kukubona ako kanya uyu muntu urumva hari yaba amarokare aba iki rero ni ibyo byose ugomba kubikurikiza ariko iyo uri umutoza birakorohera cyane kurusha uko waba uri umukinnyi Good. Aka gace kacu nubwo ari gato ariko kaba karimo utuntu tw'ingenzi umuntu aba akeneye kumenya niyo mpamvu turi kugana ku musozo ariko ari abantu babonye turi hano Ndoli ni kapiteni wa Gorilla FC niwe ufite inshingano izo arizo zose so rero yadute ahantu twamusanze naho nubundi ari mu rugo ari kumwe n'abakinnyi abenshi biganjemo abanyamahanga kugira ngo nabo abajele ikipe ya Gorilla FC abantu benshi barabizi ko harya buriya ituye Bugesera Gorilla FC ni gahanga gahanga hano karembure byazaga ariko rikagenda urumva rero tumusanze mu rugo hanyuma tugiye muri ka gace ka nyuma kutubazo tw'amatsiko buri wese aba yibaza utubwiye ko ufite umudamu ikabuga iyo muri iyo weekend urangije match ugiye ifungura azi umugabo wakunda cyane avuga ati ewana iri funguro ngomba kuba naryiteguye kujya umugabo amererwe neza n'irihe ubwo ni ibiryo ukunda muri iki ibiryo nkunda muri makenya buriya nkunda kawunga yego nkunda kawunga n'inyama n'utuntu tw'utuboga turi ku ruhande ku gasenda kenshi gasenda kuko gafasha abagabo ariko ntugadufasha iyo tugeze gahunda isa tugeze mu cyumba twiherere hari aho ari sawa cyane hanyuma yo gufungura ku cyumweru wirwana n'umuryango hari igihe no muri plani yawe upanga mu gasohoka bavuga ko Ndoli Jean Claude yo yatekereje gusohokana na famiye kwambara neza kwe kumva ko ewana yikwije nk'umustari nk'ubwo banze kuryemera ariko nk'umuntu uvuga ati ndi ni public figure kwambara neza kuri wowe uba wambaye gute kwambara neza kuri njyewe biterwa naho ngiye cyangwa se nibyo ngiyemo
Wewe kwa nije wambara utazi ko wambaye neza ukumva no wamaje ndabikubwira wambaye neza ariko iyo natembereye n'umuryango nuvanga iyo nembere n'umuryango uvanga wenda tuba tugiye gushaka ikintu cyadushimisha ikintu cyatuma turi relaxinga mu bwonko ndagusokera kuri piscine ndagusohoka nambariye ikabutura kuko ikabutura ndayikunda cyane kurusha ariko biterwa naho mba ngiye numva ntabwo naba ngiye kubonana n'umuntu mukuru ngiye nambaye ikabutura ngiye navuze ahantu wumva wewe wifil uvuga ati nambaye neza kabisa nawe ukabibona ukaba ati no iki cyangwa nyiguze ari kimenze kandi ni cyiza ikabutura yanjye n'agapira koroheje manambaye neza hanyuma Ndoli hari challenge mu myaka irenga 18 maze muri umupira hari challenge hari ibintu utazibagirwa byakubayeho bitari byiza muri umupira w'amaguru batusangiza ni nk'ibihe wumva uga kino kino gihe numvaga bino umupira nawe reka ya challenge nagize mbi ni gihe ni gihe umugore wanje twatandukanye bisezerano uko twatandukanye ku maherere kandi ku bintu bitumvikana bitewe amagambo n'amagambo ava mu bashuti bawe kugira ngo akunda umuntu wakeneye gutwara umwanya wawe akagushakira mbega ahantu hose hashoboka akakubura none aza kubona ko umuryango wanjye arizo mbaraga zanjye anandukanya n'umuryango nicyo kintu cyambabaye byakwa fixe no muri kariyeri yawe byanya fixe ho gatonya kuko nsa nkusubira inyuma se nkusubira nk'inyuma nyuma y'amacha gabo na ya Congo Brazzaville nyuma ya Congo Brazzaville twatwaje gukina i Puerto Rico muri Congo Brazzaville twatsinzwe 2-0 nyuma yaho naravunitse nibwo navunitse mvunika ivi nibwo navunitse ivi ku bwa Philippe Constantino urumva nawe ari umutoza wacu maze kuvunika twari twicaye turimo turarya umuntu aradusetsa adusekeje umva kwa kuri nifite n'ububabare nyimo kumva ububabare kuca arahindukira aranunganya kandi atari njye wateze ublage ari undi muntu wahiteye ariko kwa kuba ari umuntu ni umuntu wari umucometse avuga ati reba twatsinzwe none dore wamuha araseka urumva nyine ni imbogamizi umuntu agenda ahura nazo yesi abantu muri Rwanda babona ko asanga uhindutse reka tugaruke gakeya kuko ni ikiganiro kiba kizigamije kujya dukore mu mpande zombi hanyuma none nticyagushimishije utazibagirwa muri football uvuga ati ewana ibino bihe sinzabyibagirwa nagize ibihe byiza muri kino gihe ni byari bihe hari ryari ikintu cyanshimishije mu buzima umunsi dutsinda abarabu 3-1 Maroc dutsinda Maroc ano ora no musi wa mbere nishimye mu buzima kubera yuko Maroc yabonye penalty ibona penalty mu minota ya mbere tuvuga se bagiye kudutsinda bwa mbere bayiteye koko yagiyemo ariko hari umuntu wari winjiye muri surface bongeye bayisubiramo none mu kwisubiramo mu gihe tumo turaburana iki bamaro abantu aba Maroc ya maraburana nibwo nyakuba president Paul Kagame yasinjira muri stade abantu bakomye amashyi yangu nanye ndebye koko mbona ni muzehe ndavuga se tugiye gutsindwa kandi muzehe aje ndavuga oya reka nanye nkora akantu byibura byibura ariko ibyo byose nyine ni Imana yagiye bishoboza umuntu iyo penalty bayisubiyemo ndabwiye penalty ngomba kuyikuramo
Well, twari turi mu kiganiro da profilo in ariko nono turifuza gusoza ikiganiro cyacu ndori aduha ubutumwa nk'abanyarwanda muri rusange abakunze ndori abamwitirira cyangwa se hari abantu bitwa abandori kubera uyu mugabo twamenye twese tukiri batoya ndori ubutumwa ufite abanyarwanda n'ubushye ubutumwa mfite abanyarwanda muri rusange no gumya kudushyigikira kudushyikira mu bitekerezo dufite ibitekerezo birahari ariko ubushobozi bwo burabura wa ufite ubushobozi rero kandi ari cyo ushaka gukora naza nko kwegera nanjye nkagufasha nagufasha kuko nanjye nawe ndimo ndifasha kandi ndafasha n'abanyarwanda muri rusange rero mu kubyukuri ndabashimira cyane kwa mwaraneye inkunga kuko iyo twahuraga cyangwa se nkumva bavuga gutya ni deni mwabaga mumbitsemo byansaga ko ngomba kwitwararika kugira ngo rya deni ryanyu mbashe kuryishyura ayo kwitwara neza kwanyu urumva namwe mwabigizemo ruhare kwa ko twatubonye imano twatubonye tara kandi ngomba kudufasha kandi koko hari cyo twafashije kubera ko murabizi abanyabagarida abanyamahanga benshi baratugoraga rimwe namwe ugasanga tujye gukina tukaba se ko namugaride dufite twizeye ariko nagiyemo mubona ko nshoboye munera inkunga mwaneye inkunga nanjye bituma mvuga ko ngomba kubakorera mpaka rero igihe kirageze ndarita yarinze ndagiye ariko ntago ngiye wese kuko igihugu cyananzeho byinshi cyane aperi hehe batuzanira abatoza beza wo kudutoza rero niyo mpamvu nanjye hari ibyo nagiye nkuramo ngomba gusigira abana naho ngomba kugenda gutyo gutyo bajya bavuga ngo harya ngo nakugenda nasezeye nakunamamo kugenda nk'abagesera hari icyo uteganya kuza wenda kuhamagara tujya tubibonaho umuntu agiye kugira tugahamagara press conference urabiteganya kugira ngo wenda usezere muri yaba national yaba ikipe ukinira muri rusange ndabiteganya ariko ndabona igihe mfite ari gitonya sinzi ko byakuna na championnat yanjye ya Lesese kandi umukino wa nyuma uzabira regional tuzakina espoir nzakora ibyo nshoboye mu bushobozi bwanjye bukenya haba yari ufite inkunga ya nera yamfasha hanyuma tugakora ya conference de prince urumva nanza yifatiraho ngaho nanga kuri stade mbabwire ko nsezeye ariko kuri micro za BT na B plus utangaje ko Ndoli Jean Claude aseze mu pira maguru ebana ndasezeye mu pira maguru ngiye gumanitsa inkweto ga yanjye nyisigiye Olivier ndakwifuriza kugera gukora kurenza aho ngiye nakoze nageze nkora wowe uzarenzeho nibyo nkwifurije nabagenzi bawe bandi bari inyuma nabana tugiye gutoza mwese mbifurije kuzimana u Rwanda kuzarwanirira igihugu kuko ni cyacu na wundi muntu wabidukorera atari twebwe no wabikora wese ashobora kubikora kwa kubwa inyungu ze ariko twe tumo turabikora kubwa inyungu z'abanyarwanda muri rusange good Ndoli Jean Claude turi mu bihe turi muri sama turi mu byamakwe atandukanye kera cyangwa se n'ubu ngubu uyu musore alongoye agira wasigira igifunguzo Ndoli adutangaje kumugaragara wasigiye igifunguzo cyitwaga muri uyu mupira w'amaguru yitwa Kwizera Olivier ubyakiriye gute wowe abonye Ndoli Jean Claude asezera umupira w'amaguru niki wamubonyeho niki wamukunzeho wumva ko uzasangiza abandi mu rugendo rw'uyu mupira w'amaguru wacu Ndoli abantu bazagukumbura bazagusanga uri umuzamu cyangwa se uri gutoza abazamu ariko se nibihe bindi bikorwa twiteze kuzakubonamo by'umupira w'amaguru tubona benshi baritaringa ariko tukajya tubabona kenshi kubivuga apari yo gutoza na he handi umuntu yagusanga kugira ngo abagukumbura nabo bazajya bagusura ahandi handi wansanga urumva wungiye gukomereza muri gorira nk'umutoza w'abazamu kuko niyo kontra nari mfite nubwo umwaka nakinaga ariko nakinaga ndi umutoza kwa ko niyo kontra nari nakoze urumva ndi muri gorira
ndi mwirerero goalkeeper training center ya ikorera no kwa Toma umwana wari wese yifuza kuza umwana wese yifuza kumenya izamu urumva uramfite dufite n'umutoza mukuru ari we Toma hari byo yamaye hari byo nanyi nabonye urumva tubishyize hamwe hari cyo twagufasha hari cyo twaguha kandi nawe ukazafasha nawe bagenzi bawe akoze cyane marakoze cyane.